yabivuze mubyara nzamuheka n'abandi ndabaheka mu rugendo narugendanye na Pasi ya Liliya humura. Pasi yabaye umugabo ari umwana wiga mu wa mbere segonderi. Ageze mu wa mbere segonderi Minerivare irabura igihembwe cya gatatu. Pasi araza ahagarara mu cyuho. Pasi araza nderera abana. Pasi araza abakomvayeri. Pasi akora muri Anatracom. Pasi agaburira abana banjye barakura. Pasi mboni Pasi Liliana zakubera nyuko nkuko ibe yabivuze mubyara nzamuheka n'abandi ndabaheka. Pasi akarara n'abana banjye najya gacuruza za kabukuba nkagirira inka nkagira gute murabyumva umugore udafite umugabo. Pasi ngasanga yicaje abana y'abagaburiye umwe akamushyira ku ruhande Iva akajya ku ruhande Belize akajya hagati Pasi akajya ku ruhande bakantegereza kugeza igihe nzazira. Pasi warandereye nkageza kure afura yanjye. Pasi yahagararanye nanjye. Pasi yaretse kwambara neza kubera abana banjye. Pasi reka kurya firigi nk'abandi basore. Pasi yakorera ifaranga akarizana mu rugo. Pasi akavuga ati nubatse iyi nzu ejo twakuramo 5. Kiza hangaha itafari ejo byagenda gutya. Nta ntafite yo kumuha ariko yewe mbahaye umutima wanjye nimumpamagara nzabitaba. Bishoboye no kubaheka n'abaheka Liliya mfata nk'ifura yanjye Pacifique. Ngiye kuvuga ibya Pasi navuga byinshi